tumenye inyigisho za kiliziya urashaka gusobanukirwa n'amahame ya kiliziya waba se ugishidikanya ku kunyigisho kiriziya tugezeho tega amatwi ikiganiro tumenye inyigisho za kiliziya mpadere nkundimana thofir mba muri paruwasi ya karenge ubwo ndi mupadere nyine welkeresizi ya kigali nkabanjiraho kugira ngo dukomeze ikiganiro dusanga dukorana kuri litirogea ariko kinjira mu nyigisho za kiliziya uyu munsi ndifuza ko tuganira ku myitwarire y'ikoraniro mu bikorwa bya litirogea murabizi ko umubiri w'umuntu ufitanye ibanga rikomeye na yezu kirisitu nkuko yahan intumwa bitubwira agira ati nuko ijambo yigira umuntu maze abana natwe kandi twibonera ikuzo rye ikuze umwana w'ikinege akomora kuri se akaba asendereye ubuntu n'ukuri ni amagambo dusoma ku ivanzire y'ihano umutwe wa mbere umurongo wa cumi na kane litiro yari twibutsa ko umuntu ahamagarirwa gusenga imana n'umutima n'umubiri bye kubera ko ibikorwa n'imyifatire by'umubiri abagize iri koraniro bakoreye hamwe byerekana kandi bikagaragaza ubumwe bafitanye kandi bikibutsa umuntu ko ahamagarirwa gutura isengesho rye n'icyo aricyo cyose umuntu ashobora gusenga ahagaze ashobora gusenga yicaye ashobora gusenga yunamye ashobora gusenga apfukamye ashobora gusenga arambaraye ashobora gusenga arambuye ibiganza abibumbye se ashobora gusenga bucece ashobora gusenga arangura ijwi iyo migiriye yose igamije kwerekana ikuzo ry'imana riri muri muntu reka turebere hamwe rero imwe mu myifatire iranga abaremye ikoraniro kandi bagomba gukorera hamwe umugenzi wa mbere ni umugenzi wo guhagarara uyu mugenzi ni mukuru cyane mu ruherekane rw'ubuzima bwa gitatilisitu ni umugenzi uranga isengesho ry'ikoraniro ugasobanura icyubahiro kigenerwa muntu uyu mugenzi wibutsa muntu ko agomba guhora yiteguye gutanga impamvu kwe tubisoma mu ibaruwa ya mbere ya petero umutwe wa gatatu umurongo wa cumi na gatanu b bamwe mu bakirisitu ko gusenga bapfukamye aribwo buryo bukwiye bwo guha imana icyubahiro ababiri bagize ko gusenga uhagaze bisobanura ukuzuka guhagarara Ni uguhamya ukuzuka kwa nyagasani Yezu niyezukuri ni ukuvuga umutsindo wa kirisitu kandi ko baba bahujwe no gusingiza uwazukiye kubakiza koko rero kirisitu yasohotse mwumva ahagaze ntiyasohotse apfukamye cyangwa se yubububa kubwabatishimu abakirisitu nabo bazukanye na kirisitu maze babarirwa mu batowe no mu murage nkuko igitabo cy'ibyahishuriwe yohani ntumwe akibyibutsi nyuma y'ibyo mbona imbaga nyamwinshi y'abantu umuntu atashobora kubarura bari bahagaze imbere y'intebe y'ubwami n'imbere ya ntampu mu gitabo cy'ibyahishyuwe umutwe wa karindwi n'umurongo wa cyenda uyu mugenzi wo guhagarara mu gihe cy'isengesho Mutagatifu mutagatifagustin awuhamya agira ati ku cyumweru dusenga duhagaze kubera ko ari ikimenyetso cy'ukuzuka guhagarara rero mu gihe cy'isengesho bisobanura ku buryo bwihariye izuka rya kirisitu n'izuka buri mukristo wese ategereje nyuma y'urupfu rwe ni icyubahiro kigenewe umuzuka mbere mu bapfuye yezu yezukristo kandi uwo mugenzo ukigisha cyangwa se ukibutsa ko umukristo agomba guhora yiteguye kumubera umuhamya mu buzima bwe no mu bikorwa bye bya buri munsi abagize ikoraniro bahagarara igihe cyose bagamije guha icyubahiro ukristo wazutse umugenzi wa kabiri ni ukwicara abagezeho ikoraniro bicara mu gihe cyo kumva ijambo ry'imana no kurizirikanaho Uruka urukamutaga tuvumva ivangiriye atwereka igihe yezu yari afite imyaka cumi n'ibiri gusa yicaye hagati y'abigisha abateze amatwi kandi abasiganuje iri yari ku ukumutwe wa kabiri umurongo wa mirongo ine na gatandatu wamwanditseho ivangiri yongera kutwereka mariya umuvana imwe w'amarita yicaye iruhande rw'ibirenge bya nyagasani yumva amagambo ye vangiriya umutwe wa cumi umurongo wa mirongo itatu n'icyenda kwicara rero ni umugenzo w'umuntu uteze amatwi umwigishwa wa kirisitu akenera buri gihe kwakira ijambo rye no kwitoza kubaho mu buhanga n'uburanga bw'imana nta gushidikanya rero ko uyu mugenzo utuma umuntu uteze amatwi yicengezamo ibyo abwirwa akabizirikanaho ku buryo bworoshye byongeye kandi ni umugenzo uryoshya ikiganiro hagati y'abaganira ni ukuvuga hagati y'ikoraniro na yesu christ uriyoboye undi mugenzi dusanga mu ikoraniro rya litiruziya ni umugenzi wo kunama uyu ni umugenzi umuntu akora ahagaze akawugirisha umutwe ni ukuvuga kunama buke cyangwa se akabigirisha mutwe n'igihimba kunama cyane agamije kubaha no kuramya abayoboke bagize ikoraniro bunama bose nta n'umwe babuzemo mu gihe cyo kubaha no kuramya umubiri n'amaraso bya kirisitu ni igihe umusasari amaze gusubira mu magambo y'irembo ry'ukarisitiya abereka ukarisitiya ni agatifu akabereka na divayi ni agatifu bunama kandi igihe cyose bakira umugisha kugira ngo berekane ko biteguye kwigarurirwa n'imana yonyine mu ndirimbo ya ndemera keredo bunama bageze ku magambo yasamwe ku bwarumutagatifu umutagatifu byagona bikira mariya nuko aba umuntu inkaranatushi eshi de sipiriti sankito egisi mariya virijine eti homo fagitushe eshi umugenzo wundi ni uwo gupfukama gupfukama ni umugenzi w'umukiriti usenga wenyine yiherereye ni umugenzi kandi wo guca bugufi kwihana kwibabaza no kwigira muti imbere y'imana nk'uko tubisoma mu ivanziri ya yohani mutwe wa cumi na gatatu umurongo wa gatanu no’ nomibaruwa y'abanyafilipi umutwe wa kabiri umurongo wa karindwi bisobanura kwitanga byimazeyo kwiyegurira imana wese kandi ku buntu ntaho uyikinze mu gitambo cya misa dupfuka amaturamye sakamira y'ukarisitiya mu gihe cya konsekarasiyo undi mugenzo ikoraniro rya litiro rihuriraho ni ugusenga urambuye amaboko ni ikimenyetso cy'umuntu usingiza usaba wambaza ushimira imana umuntu werekuriye mu biganza by'imana kubera impungenge yaba afite nk'uko tubisoma muri za ya mirongo itandatu na gatatu umurongo wa gatanu aho igira iti koko nzahora ngusingiza igihe cyose nkiriho izina ryawe nditegere amaboko nk'iyambaza kurambura amaboko rero ni ikimenyetso kandi cy'umuntu utakambira abandi umusasarudoti buri gihe avuga amasengesho yamugenewe arambuye amaboko n'ibiganza kuko umurimo we ari uwo gutakambira ikoraniro mu kigo cya yezu yezukirisitu undi mugenzi ukorwa n'ikoraniro ni ugusenga ibiganza birambuye bireba hejuru iyi myifatire igaragaza umuntu washyize icyizere cye cyose mu mana kandi wambaza ubuntu n'ubuvunyi bw'imana ni imyifatire y'umuntu wamenye ko ntacyo yakwishoborera ubwe atari kumwe n'imana undi mugenzo ikorano rihuriraho ni ugusenga ibiganza bibumbye ni imyifatire y'umuntu uri mu mahoro umuntu uzirikana kandi utuje umuntu ushima ibyiza by'imana undi mugenzo ni ugusenga unyuranyije amaboko mu gatuza iyi ni imyifatire y'umuntu uteze amatwi undi umubwira kandi akaba yiteguye kumva ndetse no kumvira undi mugenzo ni ukwikoraho ikimenyetso cy'umusaraba ikimenyetso cy'umusaraba cyibutsa christ umukiza cyibutsa ko agakiza k'umukristo kavuye ku musaraba mu gitamba cy'ukarisiti yaba bikoreraho ikimenyetso cy'umusaraba mu ntangire ya misa no mu mpera zacyo mu gihe cy'ivanjiri ndetse n'igihe umweyepisikopi atanga umugisha mu gihe cy'umutambagiro gukora ikintu cy'umusaraba ni ukwerekana igihango abakirisitu bafitanye nawe mu ijambo rimwe ni uguhamya ukwemera ni kwemera umusaraba wa kirisitu no kumwegurira ibitekerezo amagambo n'ibyifuzo byabo byose we wunze ubumwe na data bityo bikabaha imbaraga zo guhata inzira ibirenge bunze ubumwe na kirisitu kandi bashyigikiwe na romutagatifu we ni mugenzi koraniro rikunze gukorera hamwe ni ukwikomanga mu gituza n'ikimenyetso cyo kwicuza bivuye ku mutima uzira uburyarye ni icyifuzo cyo gufungurira imana umutima wigize ibuye ukayirengagiza ndetse utibagiwe n'abavandimwe maze umugambi wayo yahishuriye umuhano rizekiyeri igira iti nzabaha umutima mushya mbashyiremo n'umwuka mushya nzabakuramo umutima w'ibuye nshyiremo umutima wumva nk'uko tubisoma mu gitabo cy'umuhano rizekiyeri umutwe wa mirongo itatu na gatandatu mirongo inani na gatandatu uwo mugambi ugashyirwa mu bikorwa nta nkomyi uyu mugenzo ugamije kwibutsa nyir'ukubukora ko guhinduka ari igikorwa cya buri munsi kandi ko nta kucyimurira ejo cyangwa se ejo bundi imigenzo y'ikoraniro rya litiruziya rikunze gukorera hamwe ni umugenzi wo guhana amahoro mu gikorwa cyo guhana amahoro buri wese areba mugenzi we mu maso mu gihe amuhereza akaboko cyangwa se amuhobera cyangwa se amwunamira kuri ubu buryo iki gikorwa kibutsa muri bo ikibatsi cy'urukundo rwa kivandimwe ubumwe n'ubufatanye bigomba kubaranga bigira kuri Yezu kirisitu ubihahe ifunguro kumeze amatagatifu akabatuma ikindi gikorwa gikorerwa mu ikoraniro ni umutambagiro uyu nawe ni umugenzo wa litirogeya umutambagiro nk'uko tubibona ni urugendo rukozwe n'abayoboke bari hamwe rugashushanya urugendo rugana imana bakorera hano muri iyi si ni urugendo rugamije gutabaza impuzankano Imana no gushyigikira ubuyoboke bw'abantu b'imana kwibuka gutabaza ubuntu n'ubuvunyi bwayo cyangwa se kwishimira uru rugendo ruba ruyobowe wowe cyangwa se abihayimana bava ahantu bagana ahandi hafite amateka amatagatifu umutambagiro urangwa n'urugendo rufite umujyi umwe ugakorwa n'urugago bayoboke ni ukuvuga ikorano rya litiroziti ryakereye icyo gikorwa umutambagiro ugira aho utangirira ukagira n'aho urangirira aha hombi bagomba kuba bafite icyo hafasha abayoboke mu gukuza ubuyoboke bwabo n'ukwemera umutambagiro kandi ni igihe kidasanzwe cyo kwambaza impuzimani niyo mpamvu umutambagiro utagomba gutungurana ni byiza kuwutegura no kwerekana igisobanuro cyawo kugira ngo ugirire abawukora akamaro ushobora kuba umutambagiro wo guhongerera ibyaha cyangwa se umutambagiro w'umunsi mukuru umutambagiro winjijwe muri turujya ryari icyo ni ikibazo umuntu yakwibaza umutambagiro winjijwe muri turujya mu gihe cy'ihohoterwa ndetse n'itondezwa ry'abakirisitu mu mateka ya litirojya uwo mutambagiro wa mbere wabaye ni uwo kujyana na mutagatifu sipiriya ni kumushyingura yari amaze kwicwa aho wimana abakirisitu bagenzi be batitaye ko nabo bashobora kugirirwa nabi bafashe umurambo we bakorana umutambagiro bawushyingura mu mutambagiro bacanye amatara kandi baririmba nk'ikimenyetso cy'umutsindo no kurata iyo ntwari y'ukwemera ubwo mwami yari amaze kwima yahawe ihumura abakirisitu bose maze itotezwa rihagarara gutyo ndetse ategeka ko umukirisitu w'ubuyoboka amana ryemewe mu ntara ze zose kuva icyo gihe hatangiye gutegurwa imitambagiro igana ku mva z'abakirisitu bahowe imana bagamije gusengerayo ndetse bakanahaturira igitambo kugera ubwo zimwe muri izo mva zagiye zubakwaho za Kiliziya na n'ubu zisengerwamo muri iyi turizo ya kiriziya gatuwe n'ikishingiye ku muco w'i roma hari amoko atatu y'umutambagiro umutambagiro wa mbere ni umutambagiro ushingiye ku itariki runaka ni urugero umutambagiro wo kuwa kabiri gashyantare ku munsi mu ngoro w'iturwamo Nyagasani, umutambagiro wo ku cyumweru cya mashami umutambagiro ntangiriro ry'itaramo cya pasika umutambagiro w'isakame ntugatifu ibyo bishingiye ku itariki runaka kandi iyo tariki ikaba ifite icyo asobanuye mu kwemera kwa kiliziya no mu buzima bwa kiliziya ubundi bwoko ni umutambagiro ujyana n'igikorwa runaka urugero umutambagiro wa viyatiko umutambagiro wo guhazwa kw'abarwayi cyane cyane kiliziya dushishikariza mu gihe cya pasika umutambagiro w'ibyasigaye by'abatagatifu cyane cyane mu gihe cyo kwegurira kiliziya runaka imana umutambagiro w'ikiriba mu gushyingura umutambagiro utangira misa umutambagiro w'ivaje nta mu gihe cya misa umutambagiro w'amavuta mata mu misa yo gutagatifuza ayo mavuta umutambagiro w'amaturo mu misa umutambagiro wo guhazwa ubwo ni ubwoko bw'umutambagiro ujyana n'igikorwa runaka cya litirojiya hakaba rero n'umutambagiro udasanzwe muri uwo mutambagiro udasanzwe twavugamo nk'umutambagiro utegurwa kubera kwiyambaza muhojimana kubera ibyago cyangwa se ibyorezo byibasiye rubanda ha ibya intambara imvura y'amahindi yaba ibyago umutambagiro ibera hakorerwa ingendo nyoboka amana ni ukuvuga umutambagiro w'amatara matagatifu umutambagiro w'ishusho ya bikiramariya cyangwa se rya yezu nyirimpuhwe iyo ubona ubwoko bw'imitambagiro bw'ahantu hakorerwa ingendo nyubakamana undi mugenzo ukorwa mu ikoraniro rya litirogeya ni umugenzi wo kuramburirwaho ibiganza ikiganza ni igice cy'umubiri gifite ububasha butangaje ikiganza gitanga umugisha ikiganza kiravuma kandi kikunga ikiganza kiramama ibiganza ikiganza ni icyungo cy'umurimo kandi kikawuha icyerekezo nta gitangaje rero ko no mu bikorwa bya litirozuya nta gatifu ikiganza cyaba ingirakamaro muri litirozuya y'amasakaramento ikiganza cyifashishwa mu gutanga umugisha mu gutanga ububasha n'ubushobozi ndetse no kwamururaho ububasha bwa sekibi ku bantu runaka iyo umuntu aramburiyeho undi ikiganza aba afite icyo ashaka kumugezaho cyangwa kumugaragariza kuramburirwaho ibiganza ni umuco ukomeye kandi umaze igihe kirekire mu bikorwa byo gutanga amasakaramu muri kiliziya Gatolika si umuco w'umuhimbano kuko ufite isoko mu byanditswe bita agatifu ingero dufite ni nyinshi mu gitabo cy'ijambo ry'imana bibiriya abahereza abitambo bashyirwagaho bamaze kuramburirwaho ibiganza ibyo tubisoma mu gitabo ibarura umutwe wa munani umurongo wa cumi icyo gihe bari mu rugendo muryango wa isiraheli wari mu rugendo ugana igihugu cy'isezerano abayobozi b'umuryango wa isiraheli baramburirwagaho ibiganza urugero dufite n'ishyirwa mu mwanya rya yozuwe dusoma mu gitabo cy'ivugururamategeko umutwe wa mirongo itatu na kane umurongo wa cyenda mbere yo gutangira ubutumwa yesu christ nawe yahamije ko ababigishwa we barwaramburiraho ibiganza barwaye bazakira tubasaba mu ivangiriyamari ko umutwe wa cumi na gatandatu umurongo wa cumi n'umunani nayo yuzuye kandi yagiye aramburiraho abantu ibiganza bye bitagata bagakira indwara bari bafite intumwa nazo zaramburiye ibiganza ku batorwaga kugira ngo baragizwe amakoraniro y'abakirisitu tukabisomanya mu gitabo by'ibyakozwe n'intumwa umutwe wa gatandatu umurongo wa karindwi umutwe wa cyenda umurongo wa cumi na karindwi umutwe wa cumi na gatatu umurongo wa gatatu nk'uko bigaragara rero igikorwa cyo kuramburirwaho ibiganza nta muntu ubifitiye nk'uko bigaragara rero igikorwa cyo kuramburirwaho ibiganza n'umuntu ubifitiye ububasha kigamije guhindura umwihariko w'imana nzima ikintu cyangwa se umuntu bikoreweho icyo gikorwa iyo bikorewe ku muntu ni ikimenyetso ko uwo muntu ari umwihariko w'imana kandi ko ahawe ububasha n'ubushobozi bwo kugira uruhare ku mabanga y'imana kuramburirwaho ibiganza ni ikimenyetso cy'ubutore n'ubutorwe bisesekaza ingabire kuri nyir'uko ubikorerwaho byifitemo ububasha bukiza kandi bubohora iki gikorwa kigera ku ntego yacyo iyo giherekejwe n'isengesho ni ukuvuga amagambo yagenewe kwambaza ubutatu butagatifu n'ububasha by’Imana ngo bisesekare ku bikorwa. ni isengesho ry'iyeguriramana undi mugenzo ni umugenzi wo kurambarara ku butaka porositerinashiyumu muri iyi tuzakirizaga turi ka ishingiye ku muco wa Roma kurambara bikoreshwa inshuro zibarirwa ku ntoki ni umugenzi ukoreshwa n'umwepisikopi igihe haririmbwa indirimbo y'ibisigizi by'abatagatifu ugenewe kandi n'abatorewe kwegurirwa imana binyuze mu biganza by'umwepisikopi ni abahabwa ubusasarudoti abayobora ingo z’abamonaki n'abiyeguriye imana uwo muhango bakawukora ikoraniro ry'abakirisitu baririmba ibisenge by'abatagatifu uyu mugenzi kandi ugenewe gukoreshwa ku wa gatanu mutagatifu mu gutangira umuhimbazo w'ijambo ry'imana no kuramya umusaraba uyu mugenzo usobanura mbere na mbere igitinyo umuntu afite Imana maze bikamutera kuyiyegurira ku buryo burunduye kandi busesuye muri bibiliya ni umugenzi wakoreshejwe cyane mu isengesho nk'uko tubisoma mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa umutwe wa cumi na karindwi umurongo wa gatatu mu gitabo cy'ivugururamategeko umutwe wa cyenda umurongo wa cumi n'umunani mu gitabo cy’umuhanuzi nehemiya umutwe wa munani umurongo wa gatandatu mu gitabo cy'umuhanozi tobi umutwe wa cumi na kabiri umurongo wa cumi na gatandatu mu gitabo cy'umuhanozi kazi yudita umutwe wa cyenda umurongo wa mbere ndetse no ku mutwe wa cumi umurongo wa kabiri mu gitabo cya kabiri cyangwa makabe umutwe wa cumi umurongo wa kane mu ivanzire y'amata y'umutegatifu umutwe wa cumi na karindwi umurongo wa gatandatu mu ivanzire y'amata nyine, umutwe wa makumyabiri na gatandatu na none umurongo wa mirongo itatu n'icyenda no mu gitabo cy'ibyahishuwe umutwe wa kane umurongo wa cumi mu ntangero y'ubuzima bwa giti kugera mu bihe byo hagati kuvuga muri mowa enaje uyu mugenzi wakoreshwaga cyane n'abasasaridoti cyangwa se imana mu masengesho yabo yo gutakamba ndetse igihe bibaye ngombwa ko imbaga ikora isengesho yo gutakambira imana nayo yarikoraga irambaraye kunze inshuti rava radiyo mariyo rwanda aho muri hose tugeze ku musozo w'icyo kiganiro twatubwiye imyifatire y'ikoraniro mu bikorwa bya litiroji twanzure rero duhamya ko ibikorwa n'imyifatire y'umubiri bigamije gufasha abo kugaragaza akaba ari ku mutima kuko akuzuye umutima nyine gasesekara ku munwa ni umugani w'abakurambere bacu b'abanyarwanda mu isengesho abayoboke nabo bagaragaza ibyiyumviro byabo bakoresha ibice by'umubiri imana yabahaye kandi bikabafasha guhishyirana nayo umubiri rero tuwubahe kandi tuwubahishe inyagasani imana yacu mbifurije rero kurushaho gushobanukirwa n'uburyo dukoresha ibice by'umubiri wacu mu isengesho bigamije kudushyikiriza nyagasani yewe natwe ubwacu twarushaho gushimira imana ibyo bice baraduhaye tubikoresha mu kwiyunga nayo ndetse no kwisanisha nayo mbifurije ubuzima bwiza bwuzuye imana kandi ubuzima bwuzuye ubutumwa dupadere ngo undi mwana mugire amahoro tumenye inyigisho za kiliziya urashaka gusobanukirwa n'amahame ya kiliziya waba se ugishidikanya ku nyigisho kiliziya tugezeho tega amatwi ikiganiro tumenye inyigisho za kiliziya